Ibipangu bandahiye ko hajyamo habamo ibyana byiza. Ndabona n'uyu mukobwa ari mwiza. Sister, umeze ute se? Nzi fresh. Amakuru? Bakwita nde? Yitwa Gisele. Gisele, ndabona umeze neza kabisa. Uvuye gusenga? Ubu ntabwo ko mvuye. Rega mbonye uhagaze hano nk'icyapa cya biswi kiranga biswi zo mu nganda, ngira ngo. Ese ubundi ubwo uragenzwa n'iki? Eh? Uragenzwa n'iki? Se wa mukobwa we, waretse Ese gushaka ibiryo tubiguhe? Ibiryo? Njye se urabona ndi umushonji? Reba uburyo umeze, none ushatse kumbwira ngo Cyangwa iyo wambaye ubwo wasanga ari n'agasimba. Ese watubwiye niba ushaka ibiryo tukabiguha? Njye ntabwo njya nira. Uzanywe n'iki se nonaha? Nari nje aha ngaha, bambwiye ko habamo abana beza kandi niwe ndi buhereho, nta nubwo njya kure. Wari umeze neza, ariko se watse kunca amazi ukareka tukavuga. Ese ubundi wowe uranze? Sha, nkumenyeye aha ngaha. None se ubundi ubwo uranshakaho iki? Tuza tuza tugendane Ah, gake. ndakubaza, uranshakaho iki? Eh? Bahise ngo uteze izamu wani. Zamu? Ah. Oya, nta bintu bya Wabona zamu. utanamuzi nibwo ko muba mudatuye muri bino bipangu. Nose ubwo wowe iki gipangu ni icyawe? Ubwo noneho uri kubona ari icyawe? Reka ducishe make basi. Bwira ikikugenza nyiguhereze, ubundi umve mu maso. Twaba inshuti se basi? Eh, nibyo rero ushaka? Ngaho urashaka ko tuba inshuti gute se basi? Kazageza kunsura muri genyero zanjye, kangwiramo tugakomenikana nyine, tukaganira. Ati kabisa ubu ntabwo nava iwacu, ariko reba, banza ariko witegereze ino nzira hano, ubu ngubu wasanga ugiye kunjyana. Mbese ubu basi nakora iki kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza? Njye sinjya nkundana n'abasore badafite amafaranga, uranyumva neza? Njye nkutamo ibiceri se? Ubwo ndabizi urashaka Ahubwo se ibiceri. ubwo uranabifite? Wewe ubanza Ariko uburyo wambaye. Banza umpe nimero yawe, tubanze tubivuganeho Eh, neza. nimero ko ndabaza ushaka ndi. Ubwo se ubwo ufite amafaranga? Eh, kuko mana yanjye mfite smart ya danger. Urambwira nimero. 079 46. Yego. 82. 959. Eh, ni Gisele mukuru wo kugira ngo ubyemere neza wa musheri wanjye, reka mbitemera ko uri sheri wanjye, sibyo? Ngiye kwita nkutaho 2000, numva ko nanga ibiceri. Ubwo ibindi twabivuganaho ejo bundi. Mubereye abakobwa ndishima. Nibyo ushaka se basi mwumve mu maso? Ii, mubera rwose bigende neza, itoto rigende. Ureba ndananutse, noneho ndahita mbyibuha numva. Basi n'ubu ngubu nagenda. Ngwino ngwiremo, ariko ese wanze no kungwiramo? Ndakwiyanga. Yego ko mana yanjye, wowe tuzabasha gukorana ko. Genda umve mu maso, nimero sinaziguhaye. Ndagukunda, dore ni mu mutima wanjye, kereka urebyemo niho wabyumva neza. Umuntu akunda umunsi umwe. Gusa nimba nkubonye nkahita numva nagukunze, ndabizize. Genda uzahura n'abandi aribo muzakunda. Oya, ni wowe Gisele, ufite n'akazina keza pe, ni ukuri. Ngaho reka nigendere, ubwo ngubwo turavugana kuri telefone, sibyo? Ntabwo ni iki kigoryi gusa. Ibicucu by'iki. Fresh man. Ibintu ni one. Ni neza, ntari bisa. Eh. None se? Noneho ikitumye rero mbahamagaza aha ngaha, mfite abana beza. Ntabwo nageze ngo urambye ngo ni akantu ko kunywa. Nagize ngo yatekesheje agacanga k'ipirawu, wallahi. Ariko se izi nshuti Reka zawe dawasa. ntage? Iyo wifata ukaduhamagara ngo nta bana, uzi abana twe turya. Murya abahe? Turya abana bareba. Wasanga ari za Abana bo za zindi muri zepfiriye. Kardashian. Twe noneho turya abana bo mu ngagi. Wari wabona ataje wo mu mujyi, birayirenza abana babamo rwose. Watwereka ibyo byana byawe. Ibyo byana byose bari biri hehe? Ari nka ba bandi bameze nk'abandi. Bafite babana bameze nka bantuza bari abasikoviya. Do, buri muntu namutuyemo size. Za makuzunguze. Size mfite size eshatu. Byamaye. Sibyo? Njye mba nabapangiye. Noneho buri muntu wese aragenda N'inshuti afata yanjye mba urwana. nabapangiye kuko Noneho buri nanjye- muntu hano wese aragenda asamuramo kamwe. Oya, Ni buretse. self service. Oya, buretse. Uzi wa mbere ukuntu namutikuye? Wese ucomamo nk'inkoko. Papa, ntabwo ujya ninzamo Yewe njyewe se. ariko muranzi. Yewe se, njye ntabwo nzi ibiryo imbeba zabiri. Reka nanjye sinjya nsangira inyanya n'inyoni. Aya Ubwo niba warariye ako Aya kanya, njye warariye nabanza nyereka abo bana. Nababeshyaga, nababeshyaga. Reka. Nababeshyaga, urumva? Urabona tungana nawe se ku buryo utubeshya? Impamvu Sigaye udukinisha impamvu nabwiye ngo Sigaye udukinisha Museveni. impamvu nabwiye ngo nabatikuye se, ntababeshyaga, nagira ngo namwe muzajyayo mubanze mwumve nabashoraga. Amafoto yiwe ariye se? Wowe ufite umwana mureshya w'igikara mwiza W'igikara. kinoze, urakoraho gutya ukumva. Ntanyerera kuba inkuru. Abo bana se ni abana? Sha, ntabwo ni size nyine nakubwira. Aya gumane bya byana bya byane bikore. Uretse twigire. Uyu mwana ntabwo ari mwiza. Umwana ntabwo umuzi kwa Venus Timani. Ubu wambaye agakanzu kajya gusoma muri move. Murakwiranye. Ndeba ari cyiza ra. Dore n'uyu nguyu. Uyu mwana Iki cyo nabonye kigorana kiriterera cyo Olivier cyo Ese kavume. mwana uyu iki ibi byana si bimwe bya bindi? Aba bana ni abo mu mata papa. Uyu mwana ariko ndamuzi. Uramuzi? Oya, akira fata. Twigendere. Mbese tuba tugiye ku isoko kugura agatoki. Oya. Gumana n'abo bana bawe grafe. Mwana abo bana bawe. Namwe muri n'utubwerega mugenda mutumarinda. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Sister, ko nawe wicaye aha ngaha umeze bite? Ese ntabwo wava muri phone tukavuga ko? Sister, ko wicaye ku iri zuba, urabona biri bugende bite? Mbese ibyo birakura kuba niciye hano? Waje nkarikwanura hose. Urarinyanura hose wowe uri inzu ubwo wanjyana mu nzu nkayijyamo. Inzu yanjye ni amata, ni amavuguto ukigiramo, ubundi tuyikunda cyane. Iyo uziturutse undi uje unshingarara hejuru. Nari mvuye guhura no mu tipa hariya, none ndakubonye numva. None ikibazo gihari ni ikihe? Ikibazo gihari twaba kugira ngo muvugishe. Reba wavuga ibikugenza gihe. Wava muri phone tukavugana se? Ase telefone ariyo wanguriye ndayivamo gute? Vuga ibikuzanye ubundi ugenda. Iyi iranashaje, nakugurira inshyashya. Ubwo se ngo bwangu nguriye indi telefone? Kubera iki se? Ntabwo nshaka. Ese ubu urareba ubona nta biceri nabona yo kugura telefone? Wowe? Eh. Nawe iyo waba ufite ntabwo wambaye gutya. Reba ukuntu wambaye ubwo udahakuvuye uvuye muri dushe. Ntabwo Izi nambaye ngizi nabi. nizo bajyana muri dushe. Ntabwo nambaye nabi nawe winsebya, kandi ibyo bintu ntabwo ari byiza. Nujye kukuvugisha, cisha makeya tuvugane, sibyo se? Ngaho mbwira. Agafone waba ukavuyemo se? Ese wabwira ndi gukunda? Rero nciyeho hano wagira ngo ni nk'Imana yari yakunyeretse. Naraye nkurota mu buriri. Hanyuma witwa nde? Numve ko izina narose ko bijyanye. Ahubwo se warose iriya? Narose Ayisha. Ntabwo ari ryo warose, ntabwo ariko ni iryo. Si Imana ko Ngo wasanga ari undi muntu. Imana irotesha ibyiza byo mu ijuru, kandi ntabwo nayobye, narose wowe. Rero ntabwo ariko ni iryo. Witwa nde? Ntabwo ari ngombwa ngo mubwire izina rye. Uvuze? Ntabwo ari ngombwa ngo mubwire izina ryanjye. Turi kujyana. Ariko wanambwira. Kandi ntukansubirishe, sinjya nkunda umuntu unsubirishamo. Wambwira izina ni Nakubwira. Wiki. Noneho njye nakubwira ibona rose, kandi ntungore, reka kungora nkaterera, tucishe bugufi, uve muri telefone tukavugana. Waba iki? Ok, nabivuyemo, ngaho mbwira. Ko nkunyuzeho nkumva se ndagukunze, ndabigenda ndagenda. Urankunze? None ubwo niba unkunze. Uri na mwiza pe. Izuba rirasa ukagira ngo neza neza e Rwanda. Iryo zuba naryo rizadukorera ibintu bibi muri iyi minsi pe. No kukubwira ngo wavuganaho gatoya ukavuye muri phone. Ase amabyi nk'aya waturutse he koko? Amabyi urareba ni Wowe uraje uza iyi karinze ukomeze ukazamuka ntumagarare hejuru. Ubu ubonye ndamabyi se? Icazwa hano niba ushaka kuvuga, uvuge wicaye. Ubu urareba n'amavuguto yanjye najya kwicara hariya. Have have. Aya ni amabyi, aya ngaya nakugurira andi. Wowe urumva uri igiki ku buryo utakwicara hasi ukamva hejuru? Ni wowe uhicara ntose ko ari njyewe mfite ayanjye, nta mpamvu yo kwicara aha ngaha. Reka twacisha bugufi yaho ngo wampa akanimero kawe. Se nimero urayishakira? Tukaza tuvugana. So, ubu urareba ngende umuntu wavugana ntabwo turavugana iki? So ubu urarebye ubona nta kintu, nta magambo nakubwira meza? Ngaho tega nguhaye amashusho kugenda. Noneho yiswe n'amasweka. Reka nguhereze ugende, ibindi uzaba ubimbaza. Mbwira akanimero kawe, mbwira n'amazina yawe. Ndaguha nimero, amazina yawe nkubwira, ugende ubarure urebe 0709. Karindagire. Iriya nimero. Asa ngenda guha nimero ukambwira ngo ndindagiye. Rwose inomero urandika 0 7 njya kurindagiza na nimero si kandi. Oya, nawe wingora, reka kungora. Ariko aha mbashweka. Se ko ndeba uri mwiza, ubitutse ubikura he? Andika 079. 85. 85. 1. 1 2. Genda Ibyo rero nimero ko zose. numva wagira ngo birarenga, ariko ntacyo ubura nzawishyiriramo byanze no gukorerwa. Iki gipangu se sinakibonye, ni Ya, icy'abagabo. hano niho mu rugo, ngaho genda. N'igikomanga uzajya uhita uza kunyuma. Ni ngombwa hejuru, genda. Eh, muri hejuru se? Nawe ati va hano. Aho bari basi kose kuba wajya unsereza ufite basi n'ubwuzu. Musisi, bite se? Umeze ute? Ndashima Nyagasani. Amakuru se? Bene mbere witwa ngo iki? Icyo ushaka kubimenya? Hmm? Oh, Ndashaka nyine kumenya nyine izina, ibindi biraza. Urarishakira iki nyine? Ngo ndimenye neza, ikindi izina iyo urimenye nawe urabyumva bikurikira. Reka reka. Banza umbwire, bakwita ngo iki? Ubundi se urazi? Ntabwo nkuzi, nari nkubonye hano ndavuga ati reka nkuvugishe, kandi kukuvugisha ndumva ntabidanje. Ni gute ubona umuntu bwa mbere se ugahita umubaza izina? Nose kuki iyo ugiye ahantu wowe ukubitana n'umuntu ukamusuhuza uba umuzi? Uramusuza ugacaho ukagenda nyine. Nanjye niyo mpamvu nanze kugucaho, kandi byari ngombwa kukuvugisha. Ok, kandi urakoze kunsuhuza. Hari ibindi birenze se birimo? Se hari ibindi birenze? Urabanza umbwire n'izina ryawe, ntabwo naguca ku nzira nakuvugishije. Najya nkubwire rero, ukomeza. Nta zina uri bumbwire se? Nta zina nkubwira. Nta na nimero w'amasaho? Ese mbaye nakubwira izina ryanjye nguhe nomero? Ko numva nagukunze. Wawunze. Njye rero ntabwo mukeneye. Ntabwo nkeneye? Ya. Ariko se kutangiye kandi kunyiryaho, ibyo bintu ni ibiki? Ndabigenza nte? Ibyo bintu ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza, ntabwo mukeneye nyine pe. Nta n'ikintu wamfasha? Ntacyo nagufasha. Kubera iki se? Nagufasha iki hagati aho? Hagati aho ngaho rero, ukuntu ibintu bimeze, ni uko wabanza ukambwira ko witwa. Nakubwiye ngo ntabyo nkubwira, komeza. Kandi uri kumva uri no kubera stress, mfite ibyo nibereye. Ajya noneho ngiye kugutera allergie mu kumva nta kibazo kirimo. Nawe sunzi sibwo bwa mbere umbonye ku bundi uyora ibishingwe, uvidura amatuwarete, ukora icyagata. Iyo urabona nuka. Uranuka pe. Urabona ngiye mbaye ibishingwe. Wambarira ubusungu ukegera hirya. Ntakurambiwe ni ukuri. None se i Kigali aho bajyana imyanda no hasi? Ndazi wasanga ari naho uba. Eh, noneho nanjye mbaye umunyamwanda. Uri umwanda pe, umwanda mu yindi. Ubwo bivuze ngo ari izina ryawe, ari nimero, byose bikomeye. Genda ahubwo. Gende? Genda urukumbukira. Banza unansuhuze kwanza. Eh, wapi, ni gute usuhuza poubelle? Ariko Ubwo ko Mana yanjye kambe ngenda. Ka gatipe kari kanesheje umutwe pe, kanihamagarire n'inshuti zanjye zize zinsure. Allo, meze bite? Sha nyine tu bya bintu, harya uribuka ko dufite akabari? Ok, ni byiza kuba ukibuka. Wahamagara nyine tuna wa musisita w'inshuti yacu muzane. Sa narebe, ndabategereje, ndi kumwe. Sawa. Mbese mwana, ubu ngubu turagerayo ryari? Simbona se hasigaye kilometero zingahe turaba tugeze, ariko nta kibazo. Akoze ufite itike turi butegeshe Ese cyangwa? n'amaguru gusa twahagera. Reka njye ntabwo nagenda n'amaguru. Ujya tugende. Aha turafata akamoto. Se umusizi sariye ko yampamagaye ngo saa 10 no mu gitondo, none Ariko ndeba saa 11 z'ijoro. Wadutegereje se? Amakuru? Meze neza, umubyarane. Mbese amakuru? Nari mbakumbuye mpe. None se bimeze bite? Ni neza nyine tu. Nari mbashimiye, tujye mu karori. Nari nabibabwiye se cyane se kuba Yazanye n'amata ariko ariko bazireba, ariko Bararyoshye. Noneho reba wowe waracanye Narenze pe. Kuba bigeze. Ubwo se iby'icyo kirori ahubwo kiraza kubasangana? Amasaha yo ku mugoroba nyine bwije. Mbese we uhabireka shuri wanjye se mukamureba? Oh, byaba ari na byiza cyane wowe. Ahubwo umuzane mu kirori tumenyane. Yemera kuza ahubwo bahamagare. Bahamagare. Arebe nimba yangira. Wow, byari byiza cyane. Alo shu, meze uteze? Sha nashaka ko tujyana mu karori, nakubwira ahantu wansanga nyine tu. Ako manuka ka gahanda nyine kajya mu rugo, urahita umbona. Kandi uze wenyine, ureke ba Olivier na Bansuki nyine mwazana mwana bagatuma bambihiriza. Nako nawe urabizi nawe ukunda banguka. Shaka nze mbereke ishuri wanjye nyine murebe tu. Numva nshaka kumenya. Amatsiko. Uraje? Meze ute? Cyane, sawa tu. Meze neza. Nari nkukumbuye kabisa. Jesus, nanjye nari mukumbuye. Akasi k'agahungu kari kavuye ahantu. Akazi k'agahungu kansanze mu rugo. Njye noneho aka kanya kabaye hano. Ndashima Imana. Ariko ubanza kajya Urukumbuzi hose rwanjye kano gahungu. runyishe. Yesu we. Nanjye tu. Agahungu ni Komera agahenge. cyane. Mbese sinari Umuntu agashobora we. Uretse gato. Cyane, mba nkukumbuye cyane. Oh. Umva mube muretse gato, umva. Muretse. Izi noneho ni he kandi Mana? Oya, reba hano, reba hano. Si wowe uvuye hano aka kanya uri kumbwira ngo Se wansanze mu rugo. Eh, Ubwo bano bantu muraziranye? Hano ntabwo mbazi aba ngaba. None se ushatse ko twirengagiza? Ndabirengagiza. Aka kanya ntabwo ari wowe Fatira uvuye hano. umuceri we. Oya, reka tukubwire. Uno musore rero yaje dusanga, yaje nsanga mu rugo, arambwira ati rwose ngo nibwo nkubonye ngo nahise ngukunda, ahubwo se ngo wampa namba zawe. Nanjye ndangije mvuze impamvu. We ntubiteho. Ariko ndeba. Urareba kuko Uretse bagira ngo dushwane. Umuntu ubyibushye nk'isi nawe ngura. Ibaze ariko nkawe aka kanya se aka kanya ntabwo ari bwo uvuye aha ngaha, nta n'iminota 30 ishize. Ahubwo njye ndumva abahungu b'iki gihe ahubwo ubu niko Hano nari babaye. mpamenyeshejwe n'umukunzi wanjye, mwe ntabwo mbazi. Ntabwo utuzi? Ntabwo mbazi. Ariko ibaze, ni ukuri Mana yanjye. Oya, abahungu b'iki gihe niko Abakobwa b'iki gihe babaye. babaye. Aka kanya Umuntu ni yigerera mu bintu byiza bagatangira ngo uyu ni sheri wanjye. Ahubwo agahehesi kabi. Aba ngaba ko ari inshuti zanjye ubu ngubu, bishatse kuvuga se ko bari kumbeshya? Sobanura. Barimo kugukubitira mu gafuka. Ahubwo wowe uri akaraya, wasanga ujya uca inyuma ukaza kubatereta. Agahehesi kabi. Kuko urareba ubwiza ufite, urareba ntabwo ucumuye. Ariko uyu muntu muramuzi cyangwa muri? Turamuzi. Turamuzi, ahubwo ni agahehesi Baragira ngo kabi baduteranye. kanyura ku muntu bwa mbere kakaba kakavuga ngo karamukunda. Oya, ariko ubundi Ahubwo ni agahehesi kabi. Ahubwo kamubwire. Rebeka, nawe koko nizera ngo ugiye kunkubita. Oya, urushyi ni rwa gute mbere ko- nguhamagaje ngo uze duhure ndagukeneye, ugasanga ndi kumwe n'abashuti banjye ngiye Turanareshya, kubakwereka bano ni bagufi. warangiza. Kuko ntabwo ibyo bintu urashaka Ariko uzi ko kubyumva. muri ntarajya wariho. Igisazi aho bigeze noneho. Urya indimi. Bagiye no kukunkubitana kandi. Ariko mana, ndebera nukora ako kanshaka ngo nanaguhuragure, cyangwa ubundi ni ntabwo buri bugire kirukangare kigenda kiriya ni ikiraya. Agahehesi kabi. Ako kiriya kintu tugare. Nareka kutwicira ibyo twari turimo, mwigarukire kumva mukanya. Yesu nyine turimo kwihangana, ubundi bw'iki gihe niko bumeze. Leave me, baby. Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, but you hold me like you don't.